Kinabwiye ko najya mbreakinga ibyanyu, ni mubishyira hanze tuzaza tubyote. Pfa kuba mwabyishyiriye hanze, njye ntabwo nzazana kamera mu nzu iwawe, sinzazana kamera mu mabanga yawe cyangwa se mikoro mu mabanga yawe. Ariko nufata ikintu ukacyishyirira hanze, ewana, pfa kuri muri ino mihanda, tuza rero tukuvugeho. Nanjye nimfata amakuru yanjye nkayishyira mu mihanda, muzaze mu nyote narebe mumvuge, sibyo? Witwa Mitsutsu twarakoranye. Hari ibiganiro twakoranye kuri Mitsutsu w'Empire. Akimara guhindura izina rya YouTube channel ikareka kwitwa Mitsutsu Comedy akayita Mitsutsu w'Empire. Yabikoze turi kumwe, turimo dukorana, dufitanye projet zo gukorana, sibyo? Bivuze ngo Mitsutsu kano kanya nta kibazo mfitanye nawe ngewe nzi. Kubona yavuze muri iriya nkuru umuntu witwa Benovio, nkavugamo izina Benovio, icya mbere nuko ari muri ino mihanda, abyanga byemera agomba kuvugwaho. Sibyo? Ubyanga ubyemera ugomba kuvugwaho pe. Ntabwo uri inyuma y'ino mihanda wenda ngo singuvugeho, cyane yuko nta n'ikintu nigeze nkuvugaho. Nagira ngo rero mbanze nihanangirize, nongere ntange gasopo ku bana bajya gukora inkuru, bamara gukora inkuru bakanyitwaza. Kano kantu uza kuza kukabanza. Nanze gasopo, nihanangirije bamwe mu bana bajya gukora inkuru, barangiza bakagira gute? Bakanyitwaza. Uyu mwanya wa none umuntu bita Mitsutsu yibereye mu myiteguro y'ubukwe. Bivuze ngo ni ikibazo rero two kwiyumva ngo twumve ko turi ibitangaza, twumve yuko turemereye. Ikindi kintu, ni ukora inkuru ntigushimishe, kabone naho yaba ari ukuri, hamagarare King Ira. Namba yanjye ibipininzemo munsi muri YouTube channel. Wewe ngo King Ira, ino nkuru ntabwo yanshimishije, byibura mbabura uyisibe. Umuntu muba mwaragenda inshuro itari imwe, urumva mwarakoranye ibiganiro inshuro itarenze imwe, murabizi ibiganiro ngera Benovi twajyaga dukorana ukuntu byari bimeze. Ngira ngo abo bantu iyo miriro twarikoraga nyiri umuntu witwa Benovi, iyo miriro murayizi, sibyo? Nabyo kuvuga ngo ntukaze ngo mvuga uri iki se ko wizanye muri ino mihanda, nge nza nkubwire ngo yivemo, nge nza nkubwire ngo ino mihanda yivemo. Nabonye inkuru mu gitondo bayipostinze, urumva? Ugomba kuyivuga. Nkabona inkuru yavuzwe, nabwo ko njye nisinzigera breaking. Niyo navuga ngo breaking, mukumva iryo jambo narivuze, muzamenye ko ari bya bindi byo kugira ngo twishyurize abantu nyine, utakomeye bimwe byacu ushyushya abantu, ariko nta breaking ibirimo pe. Sibyo? Njye nabwiye ko nazigera breaking, ahubwo ndaza nkareba amakuru ari mu mihanda akaba ariyo nzana. Ewa, none unabona nikubise hano hasi nkazamuka mu kirango ngo breaking, iyo breaking ntuzayemera, icyo nta kintu uzabyihorera. Kuko njye ntabwo breaking. Breaking gute se? Wari wambona byibura njya ku muntu runaka mfite kamera breaking? Wari wambona na kamikoro wenda karimo karecordinga amajwi mu rugo rwa runaka breaking ayo nakuye? Bivuze ngo ikintu njye nkoraho, ndaza nkareba amakuru bwanyu mwishyire mu mihanda, akaba ariyo ngira gute, akaba ariyo mvuga. Akaba ariyo utanga. Yes, ibihe byiza nanone, ka mbasuhuze kandi mbahe ikaze, inshuti bakunzi bacu mudukunda kandi mudukurikira umunsi ku munsi hano kuri Ira Nation. Turi kumwe n'umusore, ni umusore umeze neza, amaze kumenyerwa, indeba kure muri showbiz, umupfubuzi wa showbiz ndetse n'ibindi bitandukanye. Reka tumuhe ikaze abyivugire ndetse anabahe ikaze. Ira! Karame. Umeze neza? Ndashima Imana, ibintu ni amahoro, ariko byibura nujya umpa ikaze, jya uvuga n'umuntu uhaye ikaze, uhere ku mazina yanjye yose, uvuge ngo inkuba ku butaka, indeba kure muri showbiz, umwami w'iyi mihanda, inshuti y'abadiaspora n'abanyarwanda bari mu gihugu mo ndani. Wongera iri zina Mr Gorilla Jean, umwe mu basore muri ino Kigali batajya batana n'ikinyobwa icyo ari cyo cyose gituruka muri Yego Manufacturers Limited. Ayo mazina utarayashyiraho nta kintu tuba nta twavugana. kintu na kimwe tuba twakora. Nta kiba Ni kirimo. nayo mpamvu Mr Gorilla Jean niko kantu ngomba gufata mu mutwe nkajya nanagaheraho. Mr Gorilla Jean, ukongera ukavuga ngo nanone uno muntu witwa Mr Gorilla Jean najya atandukana n'ibinyobwa bikorerwa muri Yego Manufacturers Limited, harimo ikinyobwa cyitwa Lion Heart. Uyu ni umutima w'intare. Ni ikinyobwa ku bapapa mvuga, navuga ko ari ikinyobwa cyiza, kikagira ibintu cyikorera kigatuma utekereza neza. Ushyiramo icyitwa Reyo Vuduka. Iki kinyobwa ngira ngo ari gisozi, wongeye wumva ukuntu kimeze. Wongeremo ikindi kinyobwa cyitwa Gorilla Waragi, wongeremo ikindi kinyobwa, ubwo si bitatu nari mvuze? Ni Reyo Vuduka, hakazamo Gorilla Gin, hakazamo Gorilla Waragi, hakazamo Lion Heart. Ni ibinyobwa bigera kuri bine bikorerwa muri Yego Manufacturers Limited. Utaravuga ngo King Era, nujya utana nabyo cyangwa se nujya usohokera ahantu bitari. Amazina yanjye ntabwo aba yuzuye. Icyo gihe ntabwo amazina aba yuzuye. Ntabwo aba arimo, nta kiba kirimo. Nuko Ira yinjira kandi ubwo aba anamamaje. Mba namamaje cyane. Abakoze akazi kose. Ubwo umuntu utajya unywa kuri ibyo binyobwa, ashatse na nimero zanjye yazisiba. Njye naka mbabwire. Nawe si Mbahaye rugari. Umuntu tuziranye akaba anywa liqueur, ariko muri liqueur anywa hakaba hatarimo ibinyobwa bya Ego Manufacturers Limited, ukaba ufite nimero zanjye, ukaba umfollowinga, siba namba yanjye, unakora refollow ku mbuga Ni zanjye ukuvuga ngo zose. yarasigaye. Kuko waragoswe, ntabwo uzi ibyo ukwiye kunywa. Ntago azi umuntu ari gukurikira Ni uwo gute ari we. utanywa ikinyobwa kidatera hangover? Ni gute utagura ikinyobwa gikora cocktail ya mbere imeze fresh? Gusa urumva utaburi gusigara inyuma mu iterambere. Tomanyira. Utomanyira, usigara inyuma mu iterambere, tomanyira wewe. Tomanyira indeba kure. King Ira, umeze neza? Ndashima Imana, ibintu ni amahoro. Ku ruhande rumwe meze neza by'Abanyarwanda, buriya ngo nta Munyarwanda ujya umera nabi. Ariko Kirazira, kirazira, ni ewana. Njye ntabwo nizera ko wamera neza bari kugutwika muri iyi Ikintu mihanda. kizagutungura, ku Munyarwanda niyo wasanga akimara gukora accident aryamye aho hasi, baza ngo umeze gute? Meze neza, ibindi biza nyuma. Niyo mpamvu uvuze ngo inkuru yanjye urayipfubije. Oya, ntabwo mpfubije inkuru, ahubwo navuze ngo Abanyarwanda tuba tumeze neza, kuko tuba tumeze neza. Nibyo kuvuga ngo barantwika. Ayaya. Ira, njye ntabwo ushobora kunyemeza yuko umeze neza nyuma yuko mbonye amakuru ari kukuvugwaho, kandi ni amakuru atari meza, nyuma yuko hari inkuru imaze gucicikana ku mbuga nkoranyambaga ugaragaza yuko uwitwa Mitsutsu nyuma yo gutera ivi uvuga ati yaratubeshye cyane, urangije uhita uhamagara umuntu witwa Benovi, uramubwira ati ndagira ngo unyitabe, unabitubwire neza nk'umuntu wari uhibereye, wagaragaye no muri ariya mafoto. Benovia niko yahise aza ahita kwihakana. Ikintu cyagaragaye Mu hano. Kukwihakana, reka nkwereke kugira ngo tubibwire n'Abanyarwanda babyumve. Yakwihakanye avuga ati ntukampamagare mu mafuti. Yabanje gutaginga nde? King Ira Rwanda, amazina ukoresha kuri Instagram. Aravuga ati King Ira Rwanda, ntukampamagare mu mafuti. Gute uvuga ko Mitsutsu Comedy, nk'uko yitwa kuri Instagram, ari prank, kandi rimwe uzakora inkuru igukoreho? Brother, shaka amakuru ureke gutangaza ibihuha. Ikintu kiba gihari, nta gihano kimwe n'iki nigeze nangaza, sibyo? Kuko hagati y'umuntu witwa Mitsutsu n'umuntu witwa Benoviyo nta nubwo dufitanye ikibazo. Uwitwa Mitsutsu twarakoranye. Hari ibiganiro twakoranye kuri Mitsutsu w'Impaya, akimara guhindura izina rya YouTube channel ikareka kwitwa Mitsutsu Comedy akahita Mitsutsu w'Impaya. Yabikoze turi kumwe, turimo dukorana, dufitanye projet zo gukorana, sibyo? Bivuze ngo Mitsutsu kano kanya nta kibazo mfitanye nawe njyewe nzi. N'umuntu witwa Benoviyo ni umuntu tugendana kenshi, akenshi tuba turi kumwe nawe. Njye nta kibazo n'iki na kimwe mfitanye n'umuntu witwa nde, witwa Benoviyo. Ahubwo bo ubwabo bazanye ibintu byabo mu mihanda, banga ko abantu ngo babyinjiramo bakabivuga. Turahera ku itangiriro. Uwitwa Mitsutsu ari mu rukundo n'umuntu witwa Nana, ejo bundi bagatandukana. Uwitwa Nana yagaragaje yuko icyo bapfanaga n'umuntu witwa Mitsutsu ari akazi konyine bapangaga, akaza kubona yuko ako kazi kadakwiye, wenda katakikenewe, ahitamo kukavamo asiga Mitsutsu, mu gihe uwitwa Mitsutsu yakoraga ibiganiro avuga yuko uwitwa Nana yamutengushye cyangwa se yagize gute, yamwanze, ndetse akagaruramo n'abantu bitwa ngo ba Bobo, abitwa ba buriya bamwita ndende kumwibagirwa, uriya unanutse ukina nawe filime Soroba, agashyiramo n'uwitwa Soroba, akazanamo na ba Aisha, yuko ngo bari mu kizuru cyatumye uwitwa Nana amuvaho. Bivuze ngo uwitwa Nana yazaga imbere ya kamera akagaragaza yuko icyo yapfanaga n'umuntu witwa Mitsutsu ari akazi. Iyo saga mu gihe itaramara n'iminsi 2 irangiye, kuko njye singeze mbona Mitsutsu avuga ngo byarangiye ngo cyangwa iki, Nana ngo yavuze ngo byarangiye. Mu gihe iyo saga tukirimo, uwitwa Benovi yakoze inkuru. Iyo nkuru ngira ngo irahari, abantu benshi barayikotinze, bavuga ngo uwitwa Mitsutsu agiye kugira gute, kuba yashaka cyangwa se yakunda n'undi mwana w'umukobwa w'Umuhinde. Ino nkuru irahari, sibyo? Nimba wataratoje ku ruhande rwe ntabwo bindeba, sibyo? Yavuze ko najya nshaka amakuru nkavuga ibihuha, kandi njye ndakotinga, nabwiye ko najya mbreakinga, sibyo? Iyi ni inkuru yitwa Benovi ikavuga ngo uwitwa Mitsutsu hari Umuhinde bagiye kujya mu rukundo. Iyo nkuru n'ubu ngubu irahari, ngira ngo abantu bayigarura ikagaragara. Hataciye iminsi 2 tubona uwitwa Mitsutsu yateye ivi. Aritera umwana w'umukobwa wundi, sindamenya izina rye neza. Sibyo? We ntabwo nanabyinjiramo, ibyo ntabwo nabyinjiramo cyane, byo kuba yaratera umwana w'umukobwa ivi, ibiki n'ibiki n'ibiki, sibyo? Harimo choix ebyiri mo hano hantu. Hari uko ariko kuba ufite umukobwa muzakundana cyangwa se muzabana, ariko ukaba ufite n'undi muri guprankinga ibintu by'urukundo muri ino mihanda. Gusa bino bintu byose ntago Abanyarwanda bahita babisobanukirwa, kuko ntabyo uba wababwiye. Twe twari tuzi inkuru imaze iminsi iri mu mihanda ivuga yuko yitwa Nana yishe akazi ka Mitsutsu. Bakoranaga bashushanya Abanyarwanda cyangwa se babeshya Abanyarwanda yuko ari prank cyangwa se yuko bakundana. Ariko nanone hakaba hari YouTube channel yari ihari yitwa Mitsutsu na Nana. Bivuze ngo ni iyo YouTube channel inyuraho content z'urukundo. Si YouTube channel Mitsutsu azajya ishyiraho iki? Azashyiraho comedy. N'ikiganiro bakoze uwitwa Mitsutsu yagiye guterera umwana w'umukobwa ivi kiri kuri iriya YouTube channel Mitsutsu na Nana. na Nana. Icyo kintu cyabaye cyo gutera umwana w'umukobwa ivi, nta n'iminsi 2 ishize uwitwa Mitsutsu arimo avuga ngo Nana yaramutengushye. Abantu benshi bose batekereza yuko n'ubundi ashobora kuba ari undi muntu yazanye ngo bajye bakorana za content n'ubundi yakoranaga nande? N'umuntu witwa Nana, sibyo? Kuko ntabwo n'ubundi we yatweretse Nana yuko bakundana, abantu benshi barabyizera. Nyuma tuza kumenya yuko batakundanaga, ahubwo byari akazi. Rero kiriya kintu cyabaye cyo gutera umwana w'umukobwa ivi, nta n'iminsi runaka yari yashiramo, abantu benshi bahise bimagina yuko n'undi ari undi muntu yarokirise kugira ngo bagira gute? Bakorana ikintu kijyanye n'akazi. Uwitwa Benoviyu mu gusubiza cyangwa se mu gutera commentaire, navuga ngo yarihuse bidatana wenda no guhubuka. Impamvu ndavuga ni iyi ngiyi. Guhubuka nshatse kuvuga, Benoviyu njye ntacyo dupfa, ariko guhubuka nshatse kuvuga, yari akwiye kumva: ese ubundi namuvuze mu kiganiro ngamije iki? Ko namuvuze mu kiganiro, njye nari ngamije iki? Njye nakoze inkuru, ndavuga ngo hari ahantu hari umuntu witwa Benoviyu, twabonye Nyagiso, tubona n'umuntu witwa Sorobo. Abandi nka ba Kiramani na bane nyango ntabwo nigeze mbona njyewe ubwanjye, kereka nimba ari njye utararebye neza. Ariko umuntu wari uhari ni Benoviyu, Nyagiso na Soroba n'abandi nisimbibuka wenda navuga ngo b'abasitari. Kandi Mitsutsu muri kino kibuga yakoranye n'abantu benshi b'abasitari, yabanye cyane n'abantu b'abasitari, n'inshuti ze nyinshi zirahari. Icyo kintu kirahari, kibirazwi. Uwitwa Benovi mu kumuhamagaramo hariya, sinarinja ngo mushyire mu nkuru cyangwa se ngo mushyire mu mwandiko, kuko niyo yaba ari prank cyangwa se ari content, ntabwo iriya content ari umuntu witwa Benovi wayipangiye Mitsutsu. Sibyo? Niyo Mitsutsu yaba akundana n'uriya mwana w'umukobwa, nimba ari nabyo, Imana inabashyigikira, nabafashe rwose, bizagende neza, bizaba amahoro, sibyo? Kuko byaba ari n'ibintu byiza pe, sibyo? Benovius parrain wa Mitsutsu ngaraza kumuvugira muri ino mihanda. Kandi ikindi kintu, uwitwa Benovian muri kino kibuga njye nigeze muzanamo. Bivuze ngo ari mu mihanda, njye ubwanjye nigeze muzanamo. Kandi nanjye ubwanjye nagira inkuru imvugwaho n'umuntu ubwanjye naziranye nawe, azaza mvuge ngo King Ira ibi n'ibi n'ibi, mu gihe hari ikintu kiri kumvugaho cyangwa se mu gihe agiye gukora inkuru agasanga iyo nkuru nyirimo. Kuba nabivuze muri iriya nkuru umuntu witwa Benovi, nkavugamo izina Benoviyo, icya mbere ni uko ari muri ino mihanda, abyanga byemera agomba kuvugwaho. Sibyo? Ubyanga ubyemera ugomba kuvugwaho pe. Ntabwo uri inyuma y'ino mihanda wenda ngo singuvugeho, cyane yuko nta n'ikintu nigeze nkuvugaho. Ikindi kintu, njye naguhamagara ngo Benoviyu, muhamagaye kangahe? Ngwino hano. Impamvu nari nkuhamagaye byari ukugira ngo utange ubusobanuro, urumva? Njye nafite utari uri hariya hantu, sibyo? Kereka nimba wenda ari icyo yashatse guhisha no gutsimba. Njye ntabwo nagize muhamagara mvuga ngo wari ubirimo cyangwa se mbimushinze 100%. Njye namuhamagaye ngo Benovi, nkuhamagaye kangahe? Ti Benovi, ngwino hano. Ntabwo nari muhamagaye ngo aze atange commentaire yo kuvuga ngo King yaranga ibiki n'ibiki, ibiki n'ibiki, ibintu byinshi bitandukanye. Nari muhamagaye kugira ngo aze asobanure buriya biriya byari ibiki, wenda ariko gusa akavuga ngo nyine njye nari muhamagaye ngo aze ngasobanure. Ariko Ira, utarajya kure, byinshi tubwiye ni yenda ni ibikomotse kuri commentaire nari nguhaye, ariko Benovi yakomeje kugaragaza umujinya. Biriya ndabyita umujinya bitewe n'inkuru wamukozeho ukanamuhamagara. Kugira batagira ngo ibintu turi kuvuga, bamwe mu batabikurikiye, kugira bamenye n'aho biri kuva, reka tubanze tubumvishe Benovi arimo arakwikoma mbere yo kugira ngo unamusubize ibyo byose. Reka tubanze tubumvishe icyo Benovia yabivuzeho mu nkuru wari wakoze bwa mbere. Wowe baplayingire bumve. So, ndagira ngo rero mbanze nihanangirize, nongere ntange gasopo ku bana bajya gukora inkuru, bamara gukora inkuru bakanyitwaza. Kano kantu uza kuza kukabanza. Nanze gasopo, nihanangirije bamwe mu bana bajya gukora inkuru, barangiza bakagira gute? Bakanyitwaza. Uyu mwanya wa none umuntu bita Mitsutsu. Yibereye mu myiteguro y'ubukwe. Ukajya kubona ukabona inkongo zirahurudutse, ngo uwitwa Benovi ngo yihishe inyuma y'ingo ya prank ya Mitsutsu, ngo nanana, ngo none ngo yihishe inyuma ya prank. So ndagira ngo rero mbanze nihanangirize, nongere ntange gasopo. Sorry. Ujye ukajya gutara inkuru, niba wabuze ibyo uvuga ugashifu mu myiteguro y'ubukwe. Ukajya kubona ukabona inkongo zirahurudutse, ngo uwitwa Benovi ngo yihishe inyuma y'ingo ya prank ya Mitsutsu, ngo nanana, ngo none ngo yahishe inyuma ya prank ya Mitsutsu, ngo n'umuhindi. Ayo makuru nayaguhaye. Wajya ukajya gutara inkuru, niba wabuze ibyo uvuga ugashifunga umunwa. Akoze wa mugani, sibyo duhora tubabwira ngo bajye bashaka? Ubu se wishe ubukwe bw'abandi byagenda gute? Uramutse wishe ubukwe bw'abandi, twatajya kuvuga ngo ni njyewe ngo wabiteye, ngo bla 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 bla. Nujya kuvuga inkuru, iyo ntazi inkuru ndaza nkavuga ngo biravugwa ko. Ntabwo njya nzavuga ngo Zebra Switch yambwiye ngo kubyumva. Nshatse kuvuga iki rero? Ngenda kwihanangiriza abantu banyitwaza mu nkuru zabo. Nupfa uzapfe wenyine, ntukansambire. Gasopo. Yes, of course, kwambitse baby no. Ikintu navuga kuri aya magambo. King Ira, nupfa wenyine ntuzampfireho. Oh, ikintu navuga kuri aya magambo, sibyo? Ino showbiz igeze kuri rwa rwego buri muntu wese yiyumva ukwe. Yiyumva ukwe. Sibyo? Yego. N'umuntu utarakora izina apfa kuba ajya imbere ya kamera akiyumva, akumva yuko ari igitangaza. Niko nguko njye nabivuga kuri icyo kintu Benoviyo aba yagaragaje. Ntabwo numva yuko umuntu witwa Benoviyo, umuntu muba mwaragendanye inshuro itari imwe, urumva, mwarakoranye ibiganiro inshuro itarenze imwe, murabizi ibiganiro ngera Benoviyo twajyaga dukorana ukuntu byari bimeze. Ngira ngo abo bantu iyo miriro twarikoraga n'umuntu witwa Benoviyo, iyo miriro murayizi, sibyo? Ni gute ufata umuntu mwakoranye ukamwita umwana? Icyo si ikibazo? Aha nicyo nari guheraho. Sibyo? Icyo Ariko ni ubwo yinjiye gutyo nta kibazo. Icyo ni icyo ngo umuntu mwakoranye ukuntu ukamwita umwana, icyo ni ikintu cya mbere njye nagarukaho kitameze fresh, sibyo? Ibindi bintu byo kuza kuvuga ngo umuhinde, ngo nana, ayo ni amakuru ari mu mihanda. Kinabwiye ko najya breaking. Ibyanyu ni mubishyira hanze, tuzaza tubyote. Upfa kuba mwabyishyiriye hanze. Njye ntabwo nzazana kamera mu nzu iwawe, sinzazana kamera mu mabanga yawe cyangwa se mikoro mu mabanga yawe. Ariko nufata ikintu ukacyishyirira hanze, ewana, pfa kuri muri ino mihanda, tuza rero tukuvugeho. Nanjye nimfata amakuru yanjye nkayishyira mu mihanda, muzaze mu nyote narebe mumvuge, sibyo? Nimba Benovi w'ubw'inkuru wikoreye uvuga ngo Mitsutsu n'umuhinde, ibyo byose urabizi, iyo ni Yarabikoze. inkuru ya Benovi wikoreye, sibyo? Iyo nkuru warayikoreye, irazwi. Uwitwa Nana we yagaragaje ko icyo yakoraga we n'umuntu witwa Mitsutsu, icyo bapfanaga cyari prank zo kubeshya Abanyarwanda yuko bakundana. Ari nabyo nawe kano kanya uhamya. Aribyo nanjye ndi kuvuga kuri Nana yuko byari prank, kandi yarabyivugiye. Ninde wo kuza guhakana icyo kintu, sibyo? Ese ubundi nimba wumvanye inkuru wo ukaza ukayivuga ngo Mitsutsu n'uyu nguyu, cyangwa se ntabwo ari we nyumvanye, nta kibazo, ariko nyikuzimo, sibyo? Gute njye nashobora kuza ngo nyivugeho? Nabyo kuvuga ngo ntukaze ngo mvuga, uri iki se ko wizanye muri ino mihanda? Njye nza nkubwira ngo yivemo? Njye nza nkubwira ngo ino mihanda yivemo? Nabonye inkuru mu gitondo bayipostinze, urumva, Ugomba kuyivuga. nkabona inkuru yavuzwe, ntabwo ko njye nisinzigera breaking. Niyo navuga ngo breaking, mukumva iryo jambo narivuze, muzamenye ko ari bya bindi byo kugira ngo twishyurize abantu nyine, utakomeye bimwe byacu ushyushya abantu, ariko nta breaking ibirimo pe. Sibyo? Njye nabwiye ko nazigera breaking, ahubwo ndaza nkareba amakuru ari mu mihanda akaba ariyo nzana. Ewa, none unabona nikubise hano hasi nkazamuka mu kiranga ngo breaking, iyo breaking ntuzayemera, icyo nta kintu uzabyihorera. Kuko njye ntabwo breaking. Breaking gute se? Wari wambona byibura njya ku muntu runaka mfite kamera breaking? Wari wambona na kamikoro wenda karimo karikodinga amajwi mu rugo rwa runaka breaking? Ayo nakuye bivuze ngo ikintu njye nkoraho, ndaza nkareba amakuru bwanyu mwishyire mu mihanda, akaba ariyo ngira gute, akaba ariyo mvuga. Akaba ariyo utanga. Nicyo kuvuga ngo ntazagire ngo umuntu wongera kukuvugaho ngo cyangwa se nkongobotse, katubyemere ko ari inkongobotse, ariko nagira ngo mubwire yuko ntacyo ari cyo ngo simuvugeho, sibyo? Ntajya ubwanjye wamvugaho. Aha King Ira, unyemerere, mu byo Benovie yavuze, yibajije akabazo kavuga ngo ngese ubu wishe ubukwe bw'abandi wabigira ute? Ngiye kankubwire ubundi dore Na n'ubu uracyahamya yuko Dore iriya ikintu nkuru dukora. ya Mitsutsu n'uriya Kamubwire mukobwa kino kintu n'igihuha. Kamvuga kino kintu. Twe icyo dukora, turaza tugatanga show, nta rundi rwango rwaruremo. Twe entertaining abantu. Ikindi kintu, ufasha inkuru zari zimaze imihanda, zimaze iminsi imihanda, ugahuza n'ibintu byose biba kuriya, n'umuntu ashobora kuza akavuga ati: "Wasanga wenda ari prank." Nyinabwiye ko nanjye njya mbreakinga, sinabreakinze ko ari ibihuha, bubwiye ko nyine bya bindi uzi ukavuga ati: "Wenda bimeze uku n'uku." Ariyo mpamvu no mu nkuru rwagati nahamagaye Benovi, kuko nari nzi yuko abirimo azasobanura nyine avuga ati: "Byari bimeze uku," nk'umuntu wabigize gute, wari uhari. Ikindi kintu, hari abantu benshi bajya kuri kamera bakibeshya ko ari abanyamakuru. Abenshi ntabwo turi abanyamakuru, namwe si muri abanyamakuru, sibyo? Ariko nanone icyo dukora, akenshi dukunda kwirefera ku itangazamakuru. Sibyo? Impamvu zo ngo ntabwo turi abanyamakuru ni uko ayo makarita ya RMC n'ibindi n'ibindi n'ibindi, hari abantu benshi batayafite, sibyo? Bivuze ngo ndamutse nkukozeho inkuru ntigushimishe, njye Benovi nkimara gukora iriya nkuru, njye yarampamagaye arambwira ati: "King, iyo urukoze ibiki ibi n'ibi." None Benovi turi inshuti na misutsu, ntacyo dupfa, sibyo? Yego. Nimba inkuru ubona itagushimishije cyangwa se atari kiri, mbwira nyikureho nyisibe. Uri kumva icyo kintu? Aha. Mbwira iyo nkuru nyisibe, cyangwa se ngo ari inkuru yivuguruza, umpe inkuru ndakora nkayivuguruza niba hari amakuru ufite yuzuye. Ibyo navuze ari ibinyoma cyangwa se bikaba nshobora kuvuga n'ukuri, nshobora no kuvuga n'inkuru y'ukuri ariko ikababaza umuntu. Biremewe kuza njye nkayisiba, ntacyo bimbwiye, sibyo? Yego. Ibyo byose ntabwo yigeze abimbwira ngo King irabikora, ahubwo yahisemo kwitereka. Bivuze ngo inkuru kuba ihari yo nta kimutwaye, iri aho ngaho, urumva? Yego. Kuko njye barambwiye ati: "King, iri nkuru yambangamiye, n'ushaka ko nkuvugaho," njye nkayisiba pe. Mwana, reka nkubwire, muri kino gihugu harimo abantu benshi bari mu mihanda. Benovi unakuvuzeho, navuga ku wundi muntu. Sibyo? Navuze muri ino myidagaduro, najya no mu bindi. Njye ni umu content creator, nababwiye ko nize filmmaking, najya no gushootinga filime, n'izo filime mukina nanjye nazikina. Uri kumva icyo kintu? Yego. Bivuze ngo ntukavuge ngo nakagire ukuvuga. Nakuvuzeho n'ubundi navuga ku bandi. Cyane. Nta naza hano nkaba natera story mugaseka cyangwa se mukarira, nkaguruka imbere ya kamera nkagenda. Navuga ngo si nkakuvugeho. Biriya binyine bimeze ngo byari natangiye nkubwira ngo hari abantu muri kino kibuga bajya imbere ya kamera bagahita atangira kwiyumva yuko ari urwego rurenze bariho, kandi mu by'ukuri twese turacyakeneye kuzamuka, ndetse hagomba no kuzamo kuba twafashanya. Masupport, nanjye nguhe support, nawe wimbona nje imbere ya kamera ngo sinkakuvuge kandi uri mu kibuga, njye narigeze nyikuzanamo. Bivuze ngo ni ikibazo rero two kwiyumva ngo twumve ko turi ibitangaza, twumve ko turemereye. Ikindi kintu, ni ukora inkuru ntigushimishe, kabone naho yaba ari ukuri, hamagarare King Ira, namba yanjye ibipininzemo munsi muri YouTube channel, wewe ngo: "King, iri no nkuru ntabwo yanshimishije, byibura mbaburura isibi." Tugana ku musozo w'iki kiganiro, gira ubutumwa wihera Benovia wumvisha inkuru yawe akayitwara uko itakagombye kuba iri, akayitwara uko utayitangaje. Gira ubutumwa umwihera, wamfura we. Ubutumwa namuha: natuze duturane. Ukabukubisa ubangura, natuze. Duturane. Ese siko bigomba kugenda? Ese n'ubundi ko ntahazankira nawe, ntaho nzamushya, n'ubundi ni umuntu wanjye pe, sibyo? Kandi twese turi muri iki kibuga, sibyo? Kandi ntabwo turi muri iki kibuga ngo duhangane. Sinzakora content nka Kasuko ngo nuke runaka cyangwa se n'abandi. Reka, reka. Urumva, njye nuko entertaining abantu. Bivuze ngo nkora inkuru nkeneye ko ishimisha abantu. Mu gihe itagushimishije, ngo King yarakoze inkuru itanshimishije. Ukanitangira Niyo amakuru. mpamvu reka najya nkora inkuru zo kujya mu bahinzi, mu borozi, mu biki, nkora inkuru zishimisha abantu gusa. Bivuze ngo nitagushimisha, mpamagara umwe ngo: "King, iri nkuru ntabwo yanshimishije," ndebe uko tubikemura, ntacyo bitwaye. Yego, reka dushimire abakunzi bacu babana natwe kuri Ira Nation, tubabwire bakande subscribe, bakore ku kazogera kugira ngo inkuru yacu ijye ibageraho mu ba mbere, babona inkuru zo muri showbiz, kuko tuba turi aba mbere mu ba mbere. Gira ikintu wongera wivugire ku nzoga yacu Gorilla ndetse n'uruganda ruyikora, ahasigaye Yes, tuhita babita dusoza ni uruganda n'ikiganiro. rwitwa Yego Manufacturers Limited. Ni uruganda rwiza rugukorera ibinyobwa, bafite ibinyobwa byiza, bafite uburambe mu kazi, dore ko ari nabo bari barazanye bombo za Ndi Umunyarwanda, mwabantu mwe, kugira ngo mwumve urwego bariho. Ikindi kintu, bagukorera ibinyobwa bitandukanye, harimo Gorilla Gin, kugira ngo abantu benshi murayizi, hakaza iyitwa Gorilla Waragi, hakazamo iyitwa Lion Heart, hakazamo n'iyitwa Leo Vuduka. Bivuze ngo utandukana n'inzoga z'ibicupuri cyangwa se inzoga zikurisha umutwe umaze kuzinywa, utandukane na za nzoga unywa ari nimugoroba, mu gitondo bikakunanira kujya mu kazi kawe. Ugana ibinyobwa bikorerwa muri Yego Manufacturers Limited. Comment, like and share, ahasigaye Tujye tujye tubana tubana buri mu nkuru munsi. n'ibiganiro tubategurira umunsi ku munsi hano kuri Ira Nation. Ciao, bless.